mwinure abantu mu manga yose aringishwa mu babatiza bina rya data wa twese n'umwana n'umwuka wera ndera ibyo nababwiye byose kandi dore ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi baragenda bajyana iyo nkuru nziza bahimbira amanga yose maze barayakira baragenda bajyana iyo nkuru nziza bahimbira amanga yose maze barayakira iyo nkuru nziza igera ku bagabo iyo nkuru nziza igera ku bagore iyo nkuru nziza igera ku basore iyo nkuru nziza igera ku bakobwa maze bera imbuto zikwiye abiyanye barabatizwa umubatizo ni ikimenyetso cy'umutima uticira urubanza ku Mana ni ikimenyetso cyo gupfa gucana kubeshwaho n'Imana batizo twerekana ko turabigishwa bashaba umukiza wacu binyuze mu mubatizo twerekana ko turabigishwa bashaba umukiza wacu abashaka kubatizwa bagomba kugaragaza imibereho yahindutse abashaka kubatizwa bagomba kugaragaza imibereho yahindutse imbuto z'umwuka wera zigaragara mu mibereho yabo ya buri munsi imbuto z'umwuka wera zigaragara mu mibereho yabo mawindutse ugaragaza kumama bamuribo nabo bakaba muriwe umutima wayindutse ugaragaza kumama bamuribo nabo bakaba muriwe none ni kigutinza haguru kubatize none ni kigutinza haguru kubatize wiyubagira ibyawe wambarize izina rya Yesu wiyubagira ibyawe wambarize izina rya Yesu werekane Yesu mwizi maze wibonera ubugingo werekane Yesu mwizi maze wibonera ubugingo Yesu ateze ibiganza musangara kwakira Yesu ateze ibiganza musangara kwakira none ni kigutinza haguru kubatizwe ibiganza musangara kwakira